Ibihe byiza kuri mwese bakurikiye Televiziyo Rwanda, twizere ko muri bose mukomeje kumererwa neza n'umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ndabagezaho mfatanyije na Fideli Iriza Imbuto, njye ndi Gloria Mukamabano. Muri aya makuru turabwira ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame, akaba n'umukandida w'umuryango FPR Inkotanyi, yashyikirije Komisiyo y'Igihugu y'Amatora kandidatire ye ku mwanya w'umukuru w'Igihugu. Kira kandidatire twebwe nka komisiyo y'igihugu y'amatora tugifata ko ari ikimenyetso gikomeye cya demokrasi, aho abanyarwanda buri gihe bitewe n'uko amategeko abiteganya, cyane cyane itegeko nshinga, bitorera abayobozi. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kandi yagaragaje ko abatuye umugabane wa Afrika bagomba kubakira ku iterambere ryawo ku bisubizo by'ibibazo biwugarije. Wa gatanu hari uburyo twinjira muri weekend. Uyu munsi turi kumwe na Clapton, abandi ngo ni Kibonke, tuguhaye ikaze. Umeze neza? Ube wowe cyane rwose. Hanyuma rero turaza kugirana nawe ikiganiro tugaruka ku bikorwa bye mukurikira mutari bake, kugira ngo ukurikire aya makuru kugeza ku musozo wayo. Reka twitse gato mu kanya tugaruke. Ikaze na none muri aya makuru ya Televiziyo y'u Rwanda. Perezida wa Repubulika Paul Kagame, akaba n'umukandida w'umuryango FPR Inkotanyi, yashyikirije Komisiyo y'Igihugu y'Amatora kandidatire ye ku mwanya w'umukuru w'Igihugu mu matora azaba mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka. Ariko tubibaze Kwizera John Patrick yafatanyije na Safari Desire. Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba n'umukandida w'umuryango FPR Inkotanyi mu matora y'umukuru w'Igihugu yo muri Nyakanga 2024, niwe washyikirije ku ikubitiro komisiyo y'amatora kandidatire ye. Ku biro bya komisiyo y'igihugu y'amatora yari aherekejwe na madamu we Jeannette Kagame, umunyamabanga mukuru wa FPR Inkotanyi Gasamagera Wellaris n'abandi bakomiseri mu muryango FPR Inkotanyi. Aha yakiriwe na perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora Oda Gasinzigwa, wabanje kugaragaza ibisabwa kugira ngo umuntu yiyamamarize ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Ngombwa bisabwa n'amategeko turabona byuzuye. Umunyamabanga mukuru wa FPR Inkotanyi Gasamagera Wellaris yagize icyo asaba abanyamuryango w'umuryango FPR Inkotanyi. Abanyamuryango wa RPF rero, icyo tubasaba cya mbere ni ukumenya uko bitwara muri bagenzi babo. RPF ni umuryango uri ugendera ku mahame y'iterambere kandi rihuje abantu bose, hatagira umuntu usigara inyuma. Abanyamuryango inshingano bafite ya mbere ni imyitwarire, uko bagomba kwitwara imbere y'abandi, niyo noneho gufatanya no gufashanya kugira ngo bafashe abandi banyarwanda, ndetse yewe banabazane tugendere rimwe twese. Kuko niba uyu munsi tuvuga ko dufite umutwe wa politiki uri majoritaire muri iki gihugu, ariko dukeneye n'ubundi ko twagira abanyarwanda benshi niba atari bose, kugira ngo tugendere rimwe. Byoye kuzatwe kugira iki cyatuviramo igihato cyatubuza gutera imbere, kuko icyo tugamije kirumvikana, kiragaragara, abanyarwanda tukibwiye baracyumva n'ubu, ndetse tubatezeho yuko mu mezi abiri ari imbere bazongera bakabitugaragariza nk'uko basanzwe babigira. Perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora Oda Gasinzigwa avuga ko amatora ari ikimenyetso cya demokarasi. Iki gikorwa cyabaye uyu munsi cyo kwakira kandidatire twebwe nka komisiyo y'igihugu y'amatora tugifata ko ari ikimenyetso gikomeye cya demokarasi, aho abanyarwanda buri gihe bitewe n'uko amategeko abiteganya, cyane cyane itegeko nshinga, bitorera abayobozi. Ubu ngubu tukaba turi mu gihe cyo kwitegura gutora perezida wa Repubulika ndetse n'abadepite. Muri urwo rwego rero tubona ko demokarasi mu Rwanda biciye mu nzira y'amatora ari ikintu cyiza kandi kigomba gukomeza, kuko nicyo giha umwanya abanyarwanda kwitorera abayobozi bazabayobora muri iyo manda iri imbere. Igikorwa cyo kwakira dosiye z'abifuza kwiyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite cyatangiye kuri uyu wa 17 Gicurasi, kikazarangira kuwa 30 Gicurasi 2024. Kwizera John Patrick, i Kigali.
tutarahindura ingingo kandi kuri wa gatanu imitwe ya politike ya FPR ndetse na PL yashyikirije komisiyo y'igihugu y'amatora urutonde rw'abakandida yifuza kubazayihagararira mu matora y'abadepite mu bandi kandi batanze kandidature zabo ku myanya y'abadepite barimo babarizwa mu byiciro byihariye Pasco Buhura yafatanyije na Cyril Iradukunda ndetse na Byron Ndayambashe Umuryango wa RPF Inkotanyi ni wo wabimburiye indi mitwe ya politiki yemewe mu gihugu gushyikiriza komisiyo y'igihugu y'amatora NEC abakandida bazawuhagararira mu matora y'abadepite undi mutwe wa politiki watanze urutonde rw'abazawuhagararira muri iki cyiciro ni PL ku rutonde rugizwe n'abakandida 54 Ngwirishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda ryishimira demokarasi y'ubwumvikane igihugu cyahisemo kandi ngo bifuza gukomeza gutanga umusanzu wabo mu kubaka u Rwanda rubereye buri wese senateri Muhire Adrien ni umunyamabanga mukuru w'iri shyaka turifuza ko abanyarwanda bazatugirira icyizere kugira ngo natwe dukomeze dutange umusanzu mu kubaka igihugu cyacu twishyiriraho abayobozi batubereye twishyiriraho ubutabera bubereye abanyarwanda dukomeza kubushimangira kuko nubundi burahari ariko tunifuza igihugu giteye imbere gifite ubukungu buteye imbere mu byiciro byose abandi batanze kandidatire zabo kuri uyu munsi wa mbere w'iki gikorwa kuri NEC ni bamwe mu bashaka kwiyamamariza ubudepite banyuze mu byiciro byihariye nk'inama y'igihugu y'abagore n'iy'urubyiruko aba nabo bemeza ko intambwe imaze guterwa mu miyoborere y'imakaza demokarasi n'iterambere ari byo bituma bifuza gutanga umusanzu wabo igihugu cyacu kiyobowe neza mu myaka 30 ishize umwana w'umukobwa uburezi bwe bwateye imbere cyane bityo rero nange nagize amahirwe yo kwiga ndetse ndanaminuza mfite rero ubumenyi birebana n'ubuzima cyane cyane kwita ku buzima bw'umubyeyi n'umwana ni nayo mpamvu naje gutanga ndatwire kugira ngo ningire amahirwe ngatorwa nzafatanye na bagenzi banjye gushyira imbaraga muri icyo cyiciro no kugira ngo dukomeze dusigasire ibyagezweho nk'urubyiruko dukomeze duteze imbere igihugu cyacu nk'urubyiruko cyane cyane dore ko twahawe n'ijambo mu byo dukora byose kandi tugomba kwitinyuka mu byo dukora rero icyatumye nange ntanga kandidatire nuko dushaka gusigasira ibyagezweho nk'urubyiruko tukagira uruhare mu iterambere ry'igihugu ari twe biturutse nk'urubyiruko cyane ko turi imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba nubwa mbere amatora y'abadepite agiye guhuzwa n'ayo mukuru w'igihugu kuva igihugu cyava mu nzibacyuho mu 2003 Reka duhindura ingingo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko abatuye umugabane wa Afrika bagomba kubakira iterambere ryawo ku bisubizo by'ibibazo biwugarije ibirori bigarutseho mu kiganiro cyasozaga inama y'abayobozi bakuru mu nzego zitandukanye kuri uyu mugabane wa Afrika n'inama yari imaze iminsi ibiri ibera mu Rwanda Adams Kwizera yafatanyije na Pierre Celestin Gatarayiha abakuru b'ibihugu by'u Rwanda Kenya na Mozambique bahuriye mu kiganiro cyagarukaga ku buryo bw'imiyoborere bushobora gufasha Afurika kunga ubumwe no kugira ijwi rimwe hagamijwe kugira uruhare n'umwanya ku meza aganirwa ibibazo by'isi ni ikiganiro cyari cyowe n'umunyamakuru wa CNN Ellen Jokos Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko abatuye umugabane wa Afurika bakwiye gutahiriza umugozi umwe mu rwego rwo gushakira hamwe ibisubizo ku bibazo byugarije umugabane wa Afurika buri wese muri twe yaba uri hano abakuru b'ibihugu cyangwa badukurikiye abandi bayobozi n'abandi batari hano bamenye ibibazo duhanganye nabyo ku mugabane wacu hari ibibazo byinshi hirya no hino ku isi buri mugabane buri gihugu gifite ibibazo byacyo byo guhangana nabyo ibi kandi byanashimangiwe na Perezida wa Kenya William Ruto wagaragaje ko amahitamo akwiye ari yakenewe mu miyoborere nyafurika nga kimwe byafasha umugabane wa Afrika gushyira mu bikorwa zimwe muri gahunda zirimo n'isoko rusange nyafurika n'intego z'umugabane. My brother Paul Kagame has done a wonderful job on the reform of the AU. He handed over his notes to me. Umuvandimwe wanjye Paul Kagame yakoze akazi gakomeye mu mavugurura y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe. Akaba ari ngiye asigiye izo nshingano kandi nkaba nariyemeje kutazatenga umuvandimwe. Rero ayo mavugurura twiteguye kuyakora mu buryo bumwe
nk'ubwo Dangote yagarutseho. Rero tugomba gushyira mu bikorwa isoko rusange nyafurika kugira ngo abacuruzi bacu bongere urwego rw'ubuhahirane n'imigenderanire. Perezida wa Mozambique Philip Nyusi we yagaragaje ko kuri ubu bikigoye gushyira mu bikorwa zimwe muri izo gahunda z'iterambere ry'umugabane wa Afurika bishingiye ku bibazo byugarije uyu mugabane birimo nk'iby'umutekano muke ndetse n'iterabwoba. Ibyo agaragaza ko hakwiye no gushyirwamo ingufu mu kubishakira igisubizo kirambye. We know that the continent has gone through so much in terms of colonialism. Turabizi neza ko umugabane wanyuze muri byinshi birimo n'ubukoroni. Bityo rero ni naha dukwiye guhera twigobotora izo ngaruka. Ku kijyanye n'ibibazo by'umutekano mu gihugu cyanjye, hari byinshi byakozwe dufatanyije n'umuvandimwe wanjye Perezida Paul Kagame, kandi twaganiriye byisumbuyeho n'uburyo bwo gukemura ibyo bibazo. Umutekano ni ikibazo kimwe, ariko n'ibura ry'ibiribwa nacyo ni ikindi kibazo. Rero dukeneye gushyira imbaraga mu gukemura ibyo bibazo by'ibiribwa, uburezi bukagera kuri bose, umutekano ndetse n'ingufu. Perezida Kagame kandi yanagaragaje ko akeneye ijwi rigira impinduka ku mugabane, nka kimwe byafasha umugabane wa Afurika kugira uruhare n'uwo mwanya ku meza aganirwaho ibibazo by'isi. So the voice we are looking for, one first of all, it must be real. Ijwi kuri ubu dukeneye mbere na mbere ni ijwi ryunze ubumwe. Umugabane wacu ugomba gukora cyane kugira ngo bigerweho, kuko ntiwagira miliyari imwe na miliyoni 400 z'abantu ngo nurangiza ugira amajwi atatanye kandi atunze ubumwe ndetse nta n'icyayavamo. Rero dukeneye kuba hamwe, ariko tukagira ijwi rikora ku mbereho y'abo bantu miliyari imwe na miliyoni 400 z'abatuye umugabane, ndetse no kugira ijambo ku bibakorerwa, bakaba aribo bagena barebeye aho baturutse, ibyo bakeneye gukora, aho berekeza, ndetse bigakorwa badashyizweho igitugu. What they need to do, where they are going, without really being dictated to. Iki kiganiro cy'abakuru b'ibihugu by'u Rwanda, Kenya na Mozambique cyabimburiwe n'ikindi cyitabiriwe n'abashoramari bo kuri uyu mugabane wa Afurika ndetse no hanze yawo, aho nabo bagaragazaga bimwe mu bikenewe kugira ngo umugabane wa Afurika ugire ijambo bihereye ku baturage bawo. Adam Squizera, Televiziyo Rwanda. Naho urwego rw'igihugu rushinzwe kwihutisha iterambere RDB rurahamagarira abashoramari kwishora mu bikorwa by'ubuhinzi, ubwubatsi, ubuzima ndetse na serivisi, kuko ari inzego zirimo amahirwe menshi mu Rwanda. Abashoramari rero baravuga ko ikibazo cy'ibikorwa remezo ku mugabane wa Afurika kiri mu bituma urujya n'uruza rw'ibicuruzwa rudindira. Jean-Claude Mutuyezu yafatikanyije na Pierre Celestin Gataraya. Ikiganiro gikangurira abikorera gushora imari mu Rwanda kiri mu byatanzwe ku munsi wa kabiri w'inama y'abayobozi bakuru b'ibigo byo muri Afurika, Africa Stewards Forum. Ni mu gihe raporo ya Doing Business ishyira u Rwanda mu bihugu bya mbere muri Afurika mu koroshya ishoramari, aho mu munsi umwe gusa uba wamaze kwandikisha business yawe, cyane cyane ko serivisi zose zijyanye nabyo uzibonera ahantu hamwe. Umuyobozi wungirije wa RDB Neri Mukazayire ashimangira ko nubwo ubukungu bw'u Rwanda bukomeje kuzahuka, kuko umwaka ushize bwazamutse ku gipimo cy'8.2%, ngo bitabujije ko abikorera bakomeza gushora imari mu nzego zitandukanye kuko zirimo amahirwe. But one of the sectors that is still of attraction and it's driving that growth is zimwe mu nzego zikeneye abashoramari n'ibikorwa remezo ndetse n'ubwubatsi, by'umwihariko inzu ziciriritse, kuko abaturage bacu bariyongera kubera ko bageze kuri 13 million. Byongeye kandi 70% byabo ni urubyiruko. Mu minsi iri imbere ruzaba rukeneye aho rutura, kuko ruzaba rwubatse imiryango mishya. Ni uburyo bwiza bwo gufata neza ubutaka, kuko twifuza ko hakubakwa inzu zijya hejuru. Twavuga ko ari umwe mu mishinga ikenewe cyane. Usibye ubwubatsi, RDB ishimangira ko hari izindi nzego zikeneye imishoramari rikomeye, cyane cyane nk'ubuhinzi, aho yasabye ko abikorera bakwiye kubyaza umusaruro ibyanya byuhirwa byatunganijwe, gushora imari mu bikorwa remezo binyuranye birimo n'iby'ikoranabuhanga, ibikorwa birebana n'ubuzima ndetse n'ibijyanye na serivisi. Mu mboni z'umuyobozi mukuru w'ikigo mpuzamahanga gitera inkunga urwego rw'imari, Hector Diop, asanga u Rwanda ruri mu nzira nziza yo kugera ku bukungu buhamye. So when we were talking to a few years ago when I started working,
Imyaka yashize ubwo twaganiraga n'ubuyobozi bukuru bw'iki gihugu ari bufite igitekerezo cyo kubakira ubukungu kuri serivisi zinoze ku rwego rwa Afurika. Byarumvikanaga kuko ni igihugu kidakora ku nyanja. Ibyo kandi binagaragarira kuri bizinesi zirushaho gukura nk'aha twicaye ubusiko hari hameze nta mahoteli ahambaye nk'aya u Rwanda rwagiraga. Ikindi gisobanuro cy'uko igihugu cyubakiye kukoroshya ishoramari, ikindi cyakozwe ni ugushora mu kubaka ubumenyi mu baturage kuko ntabwo watera imbere utubakiye ubumenyi buhamye. Ishoramari kimwe mu bintu bikomeye ku mugabane wa Afurika kugira ngo ikomeze gutera imbere. Gusa hari byinshi bikeneye gukorwa nanone kugira ngo urujya n'uruza rw'abantu n'ibicuruzwa rubashe gukunda. Ibikorwa remezo nicyo cya mbere nk'uko bamwe mu bashoramari cyangwa abikorera babisobanura. Cya mbere ibikorwa remezo nk'uko twabivuze. Hanyuma icya kabiri hari icyo twita digitalization, ikoranabuhanga kugira ngo amakuru abashe kwihuta nk'uko ibicuruzwa cyangwa kwihuta kurusha uko ibicuruzwa bigenda. Icyo ni icya kabiri. Hanyuma icya gatatu hari uburyo bwo kugira ngo ibihugu bihahirane hagati ya Afurika, gukuraho amabariyeri ayita amabariyeri no tarifer, ibintu by'amaviza, ibintu byo kugorana mu buryo bwa standardi bw'ubuziranenge bigashyirwa hamwe, ibibazo by'imisoro ndetse n'amahoro ku bihugu bitandukanye. Icyo kigomba gukorwa. Ikindi cya kabiri ni ukwemera abantu bagashobora kuva ahantu hamwe bakajya gukorera ahandi muri Afurika. U Rwanda rufite intego yo ko mu mwaka wa 2035 umunyarwanda azaba yinjiza $400,000 by'amadolari, naho muri 2050 akazaba yinjiza $12,000 by'amadolari ku mwaka. Jean Claude Mutuyezu, i Kigali. Reka tujye mu Nteko Ishinga Amategeko. Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, Umutwe w'Abadepite, Donatille Mukabarisa, yagiranye ibiganiro na Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ya Cote d'Ivoire, Adama Bictogo. Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko, Umutwe w'Abadepite, avuga ko ibiganiro byabaye ku mpande zombi bigamije rero gukomeza kwagura umubano w'inteko z'ibihugu byombi. Umubano uri hagati y'ibihugu byacu byombi ni mwiza cyane, ndetse noneho n'umubano uri hagati y'inteko zishinga amategeko z'ibihugu byombi nawo ni mwiza, kubera ko hari memorandum MOU twasinyanye, memorandum of understanding twasinyanye mu kwezi kwa kane k'umwaka ushize. Nari nagiyeyo nabwo mu yindi nama, ariko tugirana n'umwanya wo kugira ngo dusinyane ayo masezerano y'ubufatanye hagati y'inteko zishinga amategeko zombi. Mu byo twaganiriye nabyo twabigarutseho, ariko tuganira no ku bindi birebana n'inshingano zacu nk'abayobozi, nk'abahagarariye abaturage, cyane cyane ku birebana n'ahazaza h'ibihugu byacu cyangwa se n'imikorere y'ibihugu ndetse n'umugabane wa Afurika muri rusange, kugira ngo turebe uburyo abayobozi uburyo twakora kugira ngo duteze imbere uko kwishyira hamwe kwa Afurika, uko gukorana kwa Afurika, uko kureba hazaza h'urubyiruko rwa Afurika kugira ngo rugire uruhare mu iterambere rya buri gihugu ariko n'irya Afurika muri rusange. Mu bubanyi n'amahanga kandi kuri uyu wa gatanu, Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente yakiriye mugenzi we wa Guinea Conakry Amadou Ouryba, bagirana ibiganiro byibanze ku kurebera hamwe uburyo bwo kurushaho gushimangira ubufatanye hagati y'ibihugu byombi mu nzego zitandukanye. Ntete Olive yafatanyije na Joseph Mushimire. Byibanze cyane ku bufatanye mu nzego zitandukanye zirimo ubuhinzi n'ubworozi, uburezi ndetse n'izindi nzego ibihugu byombi byakomeza kwaguriramo ubufatanye. Minisitiri w'Intebe wa Guinea Conakry, Amadou Ouryba, avuga ko ibi bigamije gushimangira iterambere ry'abaturage ku mpande zombi. Twaganiriye ku nzego zitandukanye z'ubufatanye hagati ya Guinea n'u Rwanda, ndetse tunarebera hamwe byimbitse uko twarushaho gushimangira umubano usanzwe hagati y'ibihugu byombi, nk'uko bigaragazwa n'abakuru b'ibihugu byombi, haba Perezida Paul Kagame ndetse na mugenzi we Perezida Mamadi Doumbouya. Mbese navuga ko kuri ubu tugeze mu gice cyo kuwushimangira biruseho, ndavuga uwo mubano hagati y'u Rwanda na Guinea, tureba uburyo noneho twatangira ibikorwa. Ikindi ntewe ishema no kuba ndi mu gihugu nishimira cyane,
ndashimira uburyo mwaranzwe n'ubudaheranwa n'ubutwari budasanzwe mwagaragaje mu myaka 30 ishize, uburyo mwabashije gusohoka mu mwijima w'icuraburindi mukubaka igihugu benshi bashobora kureberaho no kwigiraho mu by'ubukungu buzamuka uko tubibona, ndetse n'uburyo igihugu gituje ni somo rikomeye ry'ubutwari tubigiraho tserizana dufasha natwe kubaka ubwo budaheranwa mu gihugu cyacu n'ubushobozi bwo kubasha guhaguruka natwe, kuko navuga ko twebwe tukiri mu bihe bisa n'ibigoye. Minisitiri w'Intebe wa Guinée Conakry ari mu Rwanda, aho yari yitabiriye inama y'ihuriro ry'abayobozi bakuru b'ibigo bitandukanye Africa CEO Forum. Ministri w'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda Dr. Musafiri Ildefonse avuga ko u Rwanda rwiteguye gukorana na Guinée mu kwagura ibikorwa by'ubuhinzi. Baganiriye rero ku tumubano mu rwego mbe na mbere rw'ubukungu, cyane cyane ubuhinzi n'ubworozi, aho dushaka kugirana umubano wihariye na Minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi yo mu gihugu cya Guinée kujyanye no ku mbuto z'indobanure ndetse no ku bworozi ndetse n'ubushakashatsi, ndetse banagaruka ko u Rwanda ashobora gukoresha amahirwe Guinée ifite mu butaka bwinshi, tuba twakoresha bumwe mu butaka bwabo mu gihe dushaka gukora ibihingwa biri strategic. Nacyo nicyo twakiganiye, ndetse tuvuga ko tuzayishyira mu bikorwa, ndetse mbere yuko basubirayo tukaba turasinya amasezerano hagati y'u Rwanda na Guinée mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Ikindi cyagarutsweho bashaka kwigiraho n'ibijyanye n'uburezi, aho bashaka kumva modo y'uburezi mu Rwanda uko ikora kugira ngo nabo babyigireho. Biteganyijwe ko u Rwanda na Guinée bizasinya amasezerano y'ubufatanye mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Ku itariki 13 Gicurasi, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiriye uruzinduko muri Guinée, naho Perezida wa Guinée Mamadi Doumbouya nawe aheruka kugira uruzinduko mu Rwanda muri Mutarama uyu mwaka. Nite Olive i Kigali. Makuru ajyanye no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ubuyobozi bwa kaminuza yigisha ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bibungabunga ibidukikije RICA mu mpine bwatangaje ko butazihanganira abahakana bakanapfobya amateka yakorewe Abatutsi. Ibi rero babitangaje ubwo basuraga urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ruri ku Gisozi. Reka tubibaze Jean Paul Turatsinze. Korwa cyo gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ku Gisozi, abanyeshuri ndetse n'abayobozi ba kaminuza yigisha iby'ubuhinzi n'ubworozi bibungabunga ubudukikije RICA bagaragaje ko gusura uru rwibutso bituma bamenya amateka, dore ko hari urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside kuzanga niwe kutwijya amateka turayumva gusa, ko kuza kurwibutso na hantu heza ho kuvana soko nziza y'amakuru yose ahagije, bityo twakifuza kurwanya abahakanye Jenoside yakorewe Abatutsi 94 tukaba dufite aho twahera dushaka byo twize kuzanga umwanya mwiza wo kwiga kandi turushe kugira ibyo tumenya dusangiza abandi bagenzi bacu n'urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside. Ubuyobozi bwa kaminuza yari kabwagaragaje ko aba banyeshuri inshuro nyinshi usanga biga amasomo yo mu bitabo, imibare n'andi atandukanye, ariko kuza gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali bituma bamenya n'indangagaciro z'Abanyarwanda. What happened in 1994, the genocide against the Tutsi, is a terrible reminder that we have to stay ever vigilant to prevent these kind of things from happening again. Ibyabaye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ni ibintu biteye ubwoba buri wese yafata icyemezo ko bitazongera kuba ukundi. Gusa turashima ko aya mateka adufasha kuyigiraho, kwifatanyije n'Abanyarwanda mu rwego rwo gusigasira aya mateka, duharanira ko ibyabaye bitazongera kuba ukundi. Twagaragaje ko Jenoside yateguwe, iki ni ikibazo kigomba kubera isomo n'ahandi hose ku isi. Bidusigiye isomo, gusa turashima guverinoma y'u Rwanda yashyizeho izi nzibutso zituma tumenya aya mateka. So we appreciate the fact that the government of Rwanda has this memorial that... Kuri wa gatanu kandi ibigo bitandukanye birimo ibya leta n'ibyingenga byibutse ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Reka tubibaze Jean Paul Turatsinze.
Mu buhamya n'ibiganiro byatangiwe muri iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi, hibukwa bari abakozi b'urwego rw'ubuzima, hagaragajwe ko abakoraga muri uru rwego nabo batasigaye inyuma mu kubiba urwango n'amacakubiri ndetse banagira uruhare rukomeye mu kwica Abatutsi, nyamara aribo bizerwaga nk'ababafasha kubaho. Abakora muri uru rwego kuri ubu bavuga ko bababazwa bakanaterwa ipfunwe nabo bakoraga umwuga umwe bavukije ubuzima bo bari bashinzwe kubuha. Gusa ngo hari amasomo akomeye bakuye muri ayo mateka mabi ku buryo bashyize imbere ubumuntu kurusha kwimika urwango. Mu rwego rw'ubuzima by'umwihariko, iyo dutekereje ibyo bagenzi bacu bakoze, twumva ipfunwe ariko tukagerageza no gushaka inzira zituma tutazongera kuba twasubira muri ibyo bikorwa bibi byaranze bagenzi bacu, tukumva ari ingufu cyangwa se tukumva dukuramo inyigisho zikomeye zidufasha gutera ikirenge mucyo guverinoma ihora idusaba, guverinoma y'ubumwe idusaba mu by'ukuri gukorera hamwe tukabumwe kugira ngo dutange serivisi nziza. Minisitiri w'ubuzima Dr. Sabe Sanzimana asaba abakora mu rwego rw'ubuvuzi by'umwihariko abakiri bato kwitandukanya n'icyo ari cyo cyose cyahembera amacakubiri n'ingengabitekerezo ya Jenoside, bagashyira imbere gukorera abantu bose batarobanuye. Ntimuzemere ko ingengabitekerezo ya Jenoside cyangwa se n'iy'urwango rwa rwo rwose ibacengera. Buri gihe muzaharanire kurengera ubuzima, muzaharanire ukuri, muzaharanire igihugu cyiza, muzarwanire u Rwanda nk'abanyarwanda. Ntimuzigere mwumva ikibatandukanya na rimwe, kandi ntimuzumve yuko byikora. Birabasaba kugira umuhate mu byo mukora, kugira ikinyabupfura kiranga abanyarwanda. Mu bushakashatsi bwakozwe na Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu MINUBUMWE bugaragaza ko mu gihugu hose abaganga bakoze Jenoside ari 68, muri bo 25 bayikoze muri Butare. Jean Pierre Ndagijimana mu karere ka Huye. Yari inkuru yagarukaga rero ku gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi, by'umwihariko abari abakozi b'urwego rw'ubuzima bishwe muri Jenoside. Reka tugaruke rero ku nkuru ijyanye n'uko ibigo bitandukanye birimo ibya Leta ndetse n'ibyigenga nabyo uyu munsi byibutse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Reka tubikurikire mu nkuru ya Jean Paul Turatsinze. Ubuyobozi bwa Kaminuza ya Kigali n'abanyeshuri b'i Kaminuza basuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali, basobanurwa amateka ya Jenoside, bunamira ndetse banashyira indabo ku mva zishyinguwemo mu cyubahiro imibiri isaga 150. Bamwe mu banyeshuri b'i Kaminuza bavuze ko bazakomeza guhangana n'abakimakaje ingengabitekerezo ya Jenoside. Kwibuka byabaye umuco w'urubyiruko rw'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange, biduha isomo ry'uko umunsi ku munsi igihe icyo ari cyo cyose tugomba gushyira imbaraga mu kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside mu rubyiruko ndetse no mu baturuta, tukabitoza n'abaturi inyuma abo turuta. Inyuma yo gusura urwibutso habayeho n'igikorwa cyo kwibuka, basobanurwa amateka ya Jenoside ndetse hacanwa n'urumuri rw'icyizere. Afrika Philibert, umwe mu bashinze Kaminuza ya Kigali, yavuze ko baha agaciro igikorwa cyo kwibuka kuko usanga hari n'abigishaga cyangwa abigaga muri kaminuza bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ushobora kwiga muri kaminuza ukamenya imibare, ushobora kwiga muri kaminuza ukamenya geography, ushobora kwiga muri kaminuza ukamenya shimi, ariko ukavamo mu mutwe wawe hakirimo ibitekerezo by'umuturage mubi. Ni ukuvuga rero niyo message twatanze uyu munsi ko umunyeshuri uzi muri kaminuza agomba kuvamo ari umuturage utekereza neza, ari umuturage uzi ko agomba kubaka igihugu cye acyubakiye ku bumwe, acyubakiye kuri politiki nziza, acyubakiye kuri development nziza itavangura, itari mu macakubiri. Ubu ngubu hari social media yandika ibintu ishatse byose, usanga abantu bashaka gupfubya Jenoside. Iyo uri umunyeshuri muri kaminuza ugomba gusoma ukamenya ukuri, ugasoma ugashishenguza neza ukamenya icyo bakubwira ari ukuri, ukamenya icyo bavuga kitari ukuri, ukagira n'imbaraga zo kugira ngo usubize nawe ku muntu uvuga ibitari ukuri ko ibyo avuga ari ibinyoma. Tukiri ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali, abayobozi, abanyeshuri b'ikigo cy'amashuri yisumbuye cya Rupuse nabo basura urwibutso, maze abanyeshuri basura ibice bitandukanye byarwo ari nako basobanurirwa amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Bamwe mu banyeshuri b'iki kigo bavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi bavuga ko amateka bayigiraga mu bitabo, ariko gusura urwibutso ni umwanya mwiza wo kuyasobanukirwa neza. Bayambwiye nikoreraga ishusho mu mutwe wanjye
mu bitekerezo byanjye ariko rimwe ariko ibyo nabonye hano hari hari amashusho hari hari ubuhamya na Umuyobozi w'ikigo cy'amashuri yisumbuye cya Rupuse Jean Renaud yagaragaje ko gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali binafasha abarimu kwigisha amateka ya Jenoside nabo bayazi neza. Eh bien, pourquoi je visite avec des élèves? Parce que ce sont de jeunes élèves. Impamvu twasura urwibutso turi abanyeshuri ni uko ari abana bakeneye kumenya amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Amateka akwiye kubabera isomo rikomeye mu byo biga. Mumenye bwabo ni byiza rero kuyamenya cyane urabona nyuma ya Jenoside u Rwanda rwariyubatse abaturage bunga ubumwe bubaka igihugu gihamye kandi kiba igihugu cyizewe coutume qui a les mêmes pratiques et qui forme une nation très sérieuse ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali kandi umuryango utari wa leta Caritas Rwanda nabo bibutsa bari abakozi bawo bishwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ni igikorwa cyaranzwe no gusura ibice bigize urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali banosobanura amateka ya Jenoside bunamira ndetse bashyira indabo kumva zishyinguwemo mu cyubahiro imibiri y'Abatutsi bishwe mu mwaka w'1994. Padiri Oscar Kagimbura umunyamabanga mukuru wa Caritas Rwanda yavuze ko nk'abihaye Imana bafite uruhare runini mu kubaka amahoro nk'uko namwe mu madini nawe yabyiyemeje. Iki gikorwa ni igikorwa cyongera kutwibutsa ko dufite buri wese inshingano yo guha agaciro ubuzima bwa muntu. Tuzi ko ubuzima bwa muntu ni Imana ibuduha, Imana itanga ubuzima, nta ufite rero uburenganzira bwo kwambura mugenzi we ubuzima. Kubona ibyo tubonye bene wabo reka mvuge gucyo basanga imyemerere barabigize mu ruhare. Urumva iki ni ikintu kikora ku mutima kikababaza ariko kigatuma na none umuntu yongera kwisubiramo ku giti cye ndetse no mu butumwa atanga kugira ngo ibi ngibi ntizongere kuba. Ni ukugira ngo habeho inyigisho nzima dushinzwe gutanga inyigisho zitanga ubuzima aho kugira ngo twigishe inyigisho zitwara ubuzima. Ikazi na nani makuru ya televiziyo Rwanda abanyeshuri biga mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro Rwanda Polytechnic bishimira ko ubufasha bahawe na Mastercard Foundation bwabafashije kunoza imishinga yabo kuri ubu ikaba ibaganisha ku isoko ry'umurimo. Reka tubase Patience Ishimwe yafatanyije na Oscar. Ni Irema Pacifique we n'abagenzi be batatu bakoze igikoresho cy'ikoranabuhanga gifasha mu gukama inka mu buryo bavuga ko bwihuta kandi bunoza isuku kurusha bwa gakondo. Hari uburyo umuntu yakamagari kwa akaba afite ibisebe mu ntoki akaba adasa neza ndetse bigafata n'igihe kirekire, ariko iyi proje smart izaba ari proje yifashishwa mu gukama neza kandi vuba kandi ikama amata afite karite ugereranyije n'uko ubusanzwe mu buryo bwa traditional bwakoreshwaga bukama. Igihe nk'umuntu ufite inka 200 agomba gukama niba wenda yashyizeho umushumba yikama urumva bizakina guha yari ngo abakozi benshi kugira ngo akame mu gihe gito, ariko ubu ngubu hano ntabwo ari ngombwa abakozi benshi, umuntu umwe izo zose yazikama mu gihe gitoya kandi ibintu bikagenda neza. Uyu mushinga ni umwe mu yakozwe n'abagera kuri 50 mu mashami ya Musanze na Kigali y'ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro yafashijwe n'umuryango wa Mastercard kunozwa. Ba nyirayo bavuga ko byatumye batera intambwe yo gushyira mu bikorwa ibitekerezo byabo. Iyo twe turi gukora project nk'abantu baba bari gusoza umwaka wa nyuma w'amashuri biba ari ibintu bisaba finance. So ibyo bibazo byose bya finance Mastercard yarabikavarinze. Nk'ubu ngubu dufite ama certificate ya HACCP yo muri RSB tubikesha Mastercard, kuko izo certificate ari kintu zigufasha nk'umuntu wiga food processing. Twabashije kugaininga ubumenyi muri engineering, electronics, manufacturing ndetse na automation. Ibi rero ni bimwe mu bintu Mastercard na Rwanda Polytechnics badufashije kugeraho. Turizera neza yuko tuzabona n'isoko ry'ibi bintu tukaba wenda twagirana kuri hashimishije cyane kurutaho. Iyi mishinga kandi ni imwe mu yigaragaza udushya muri rusange yamuritswe n'abanyeshuri ba IPRC Musanze na Kigali.
umuyobozi mukuru w'ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro Dr. Mucyo Sylvie avuga ko bigamije kubahuza n'abikorera. Ari umwanya mwiza abakoresha cyangwa se ibigo byikorera kubona imihangire cyangwa se guhanga kwabo banyeshuri bakaba babagira inama cyangwa se bakaba babasha kugira ibyo bashoramo imari kugira ngo bazamure izo produits zabo cyangwa se ibyo bintu baba bakoze. Kuva mu mwaka 2022 umuryango wa Mastercard umaze gutera inkunga imishinga 22 y'abanyeshuri bo mu ishami ry'ibijyanye no kongerera agaciro ibiribwa food processing riri muri IPRC Musanze n'abo muri IPRC Kigali biga ibijyanye no guhuza ubukanishi y'amashanyarazi n'ikoranabuhanga rya mudasobwa mechatronics. Patience Ishimwe mu karere ka Musanze. Ndiye kwa ikaze muri aya makuru sindi ngenyine ndi kumwe na Clapton Mezuti. Rezi fresh. Ariyo ngo bakwita kibonge. Ariko mbwira buri ufite ibiro bingahe? Eko byiyongereye. Byiyongereye muri iyi minsi. Ndushaga afuka ka kawunga. Ubwo kangahe? Ubu ufite 57 ariko maze imyaka hafi iyo mfite. Ntarenze ibiro 50. Ubanga ibiro 50 mirengeje muri uyu mwaka. Warize nkazaguha ku byo mfite. Ibiro? Oya. Nzagumana ibiro byo gukoreramo. Tubuhaye ibiro ikaze mu makuru Clapton abenshi muramuzi agiye amenyekana benshi bakubonye mu mafilme nyarwanda cyane cyane ariko banakora ukora stand up comedy mu mashow atandukanye n'ibintu maze igihe kingana gute buriya. Nabitangiye 2015. 2015 nibwo nabikoze ariko nk'umwuga ariko nabitangiye kera muri Sunday School dukina imikino yo muri Bibiliya dukina theatre ku ishuri nyuma biza gupfunuka nyine birantunga ariko nabitangiye nkiri umwana hanyuma nk'umwuga nabitangiye 2015. Clapton ngiye kugenda nkubaza ibibazo umuntu ashobora kwibaza umunsi wawe ubupanze ute? Umunsi wanjye ubupanze ubupanze kwanjye ndabyuka nk'abandi ariko njyewe ndabanza nk'imyoza nyine urumva wese nzira imeze neza wabyuka ukibwa ko hari nk'ibintu byinshi ufite gukora ntabwo umenye ko wabikoze ni nko kwayura ugahita ubyuka amasaha yagufashe ubwo nkahita njya kwihagarika njye sinjya mbeshya nasoza nkahita mfata agakoma ngiye buriya ntandi ntabwo njya nywa icyayi niba ku gakoma k'umubyeyi muri iyi minsi dufite uruhinja ndakubafita nkaba ku gakoma k'umubyeyi kw'amata n'ay'abana kandi arahenze ubwo rero mfataho ugakoma nka nubwo katanyoboka yego ariko byaranze ariko narangiza ubwo nkavuga na madamu nkambwira uyu munsi ufite akazi gateye gutya ndagiye ubwo nkakaraba nkambara nkagenda mu gushakisha hanyuma hari nabonye ntabwo ukiri umukomediye nkawe wenyine gusa ahubwo nabonye usigaye ufite na filime zitandukanye zawe biriya byo byaje gute bimaze kukugeza kuki muri iki gihe? Ni ibintu byari bindimo ariko ntarabonye ubushobozi bwo kubyiga hanyuma nkuko mubizi ndi kuri RBA seburi koko yarahanyuze nyamurabizi wakinagamo ufitwa kibonke witwa kibonke hari n'uburyo wagendaga ako ntabwo byakuvunaga kuko nge nanize ko ari kuri iyo ugenda ubundi wakubwira ngo guhe 50 ugende gutyo ugere Remera ntiwabikora nakuvuga ngo witu hagiye ubwo nshyizeho amafaranga kugira ngo mvuge ukuntu bita byoroha narabikoraga nk'akazi ikirenge ndagitambika hari abantu duhura nabo bakambwira ngo genda turebe bashaka no kubireba ariko ngenda neza bisanzwe kubera ko ni akazi ni akazi hanyuma ubwo muri seburi koko nahaboneye ubumenyi bwo kuri tele nza no kwihugura nkora kose za filmmaking noneho ntangira gukora ibyaha. Niyo mpamvu nawe ugize ahangaha. Ngiye kukubaza none ikintu akenshi uretse kuba ukina ziriya role zitandukanye ariko nanone wowe akenshi uba usetsa abantu uba udusetsa abagukurikiye wowe ni iki kijya kigusetsa cyangwa se ni iki giherutse kugusetsa ukumirwa? Njyewe n'ibiganiro byo wakoraga ku wa gatanu by'abaturage biransetsa noneho nkasetswa nawe nuko wasetse mbwira ikibazo naje umuturage kikagusetsa
Kare byinshi azuko nubu ndabireba njye no ku YouTube nkabisubiramo bise ndabiye gukara ariko no uburyo bwo ngomenekandi inyuguti akavuga nk'inyuguti itabaho akarongo gatambitse akarongo gatambitse bigatanga umuntu cyangwa ukabaza umuntu ko yaramutse ukumva kubwe nk'ikintu kitabaho hanyuma nanone ni ibiki abantu ujye ubona bibeshya kuba komedie muri rusange ikintu duhuriramo dutekereza ko ariko mwese muteye ni nk'ikihe abantu bibeshya ko kigutungura ari ibintu bibiri bikunda kutubaho abantu batazi ko bitubaho ntago bazi yuko tubabara no kuvuga ngo hari igihe mba ari nko kwa muganga cyangwa se nagiye dutabaye umuntu yatuvuyemo ariko nahura n'umuntu na kwikaranga mu muraho neza ngo ya turashaka wowe wowe ndutuzi nkuko nakubwiye ngo ndashaka eh urashaka ngiye no kuvuga ngo bakibagirwa ko turi abantu nyine natwe tubabara tugira imitima ibabara hari igihe natwe ushobora no kuma n'umunsi wose nkazana hano nkabasetsa ariko mbabaye so rimwe na rimwe nkabikora ko yakarakaza ariko mu busanzwe ntago wapfa kunsetsa hari n'ikindi nk'iyo tugize ibibazo nk'iyo umunyarwenya koze impanuka cyangwa se arwaye bavuga ko biri muri filime ni yakoze ubukwe nize kubibona bavuga ngo byanyabyo Captain yakoze uvuga ngo ashyiramo n'ijambo byanyabyo noneho si imikino ni ukuri kw'Imana uvuga ngo biba bishoboka mu kinyamakuru bakarahe ngo izina ry'Imana noneho yarongoye kubera ko ibyanye kenshi bazi ko byaje kuko natwe umwana muri izi nyine niyo yo natwe ibyo dupostinga kenshi ntituvuga ngo ni filime ubishyiraho bakagira ngo rimwe na rimwe hari story bashyira kuri social media bakazigira nk'aho ari ubuzima busanzwe abantu bakagenda muri icyo kigali bakareba n'ibyo bihangana rero niyo bigeze bikaba ibyanyabyo ntibabimenye hanyuma Clapton abwa mbere ubwo noneho tujye muri stand up comedy ni ibintu bisaba kubitegura hanyuma uvuga ngo nibinashoboka kuko abantu baseke kuko nicyo kiba cyakujyanye bwa mbere ujya kuri scene wiyumva gute ese nta na rimwe wigeze uvuga nk'ikintu gisekeje ukabona nta nyitangira navuga nk'utegeka mfite burage isekeje ariko nkabwira abantu nk'aho nyibahata ariko bigabaga ari ubwoba kumenyera abantu icyakora nkagira amahirwe y'uko ngiye nyiga muri secondaire nakoze navugaga amakuru ntinyuka abantu benshi ariko nk'ubu nshyize ku ruhande nk'aho uri umuntu umwe nagira ubwoba nibyo ntinya umuntu umwe ubu ngubu ngo ariko nyuma y'ikigali y'ayo makuru uze kunsetsa oya harakantu ushaka ko tuganira tugira ubwoba niba ufite sheri cyangwa ufite umugabo uzamubwiye ngo sheri harakantu ushaka ko njye nawe tuza kuganiraho utarakavuga ibintu nka miliyoni biba byaje mu mutwe bihita biha inama kumva arashaka kurilaxinga ni ibiki byanzembagiza mu mutwe kugira ngo hanyuma ukiri aho ngaho hari ukuntu abantu bajya bareba filime zitandukanye ugasanga umuntu afite imbaraga ndengakamere cyangwa se icyo twita super power ku bwawe wumva ari nk'iyihe wifuza kuba wagira n'impamvu ni iyihe nk'aba superman biraterwa hari uvuga ati ngewe yaba nagiraga imbaraga wenda zo guterura ibiro byinshi wowe nafite ariko banyongerera wenda rimwe na rimwe wenda ndengakamere kidashoboka cyangwa nko kuba invisible kuba waca ahantu hatagira umuntu kubera ko mfite ubwenge buke bafite ukuntu banyandikira ibintu by'ubwenge bwinshi akaba ari ngewe bagira ngo urabona Schofield ukuntu akina muri prison break ari umunyabwenge kandi buriya wasanga ari ibintu yaborokoye by'undi munyabwenge nanjye rero ndengakamere ni ukuvuga ngo mu marore aho kugira ngo ngire umuntu uzi gukubita abantu benshi cyangwa ngire iki ahubwo ukangira nk'umuntu buri gihoro ufite plan B iri mu bwenge nibyo byanshimiye Clapton hari filime uherutse gushyira hanze ngira ngo ama episode make yamaze kujya hanze reka dukurikire incamake yayo hanyuma tugaruke icyubahiro n'amafaranga ntacyo byamarira ntafite amahoro y'umutima ntafite amahoro y'umutima ntafite amahoro y'umutima nitwa icyaremwe gishya nkora akazi ko kurinda abantu n'ibintu ntago banzi ariko igihe nikigera bazamenya akazi iriya ni shikarete wari uri kurya nicyo ndarimo ndeba turimo turagana ku musozo ariko ni iki wifuza iyo urebye aho uru ruganda rw'ubuhanzi rugeze ubona ari hakwiriye gushyirwa imbaraga cyane cyane muri sinema
Abanyarwanda bamaze kubikunda ibintu dukora hasigaye investment kongera uburyo dukora mu filime nyine tukayivana ku rwego ko ubu ngubu filime ndebe babisabwa ni mwebwe twebwe oya hari ababigomba no kubidufashamo twebwe abashora mari ni bo mvuga bashore bihangana mu mutwe nkeneye umuntu bisupporting kuko niba nk'ubu mfite nanditse role ya kajugujugu ndayikura he nkeneye umuntu supporting kugira ngo inshobore kwa fording iyo kajugujugu niba ari ukumena ikirahuri nkimene nyine tukishyure ariko ubu ngubu ndi gukora filime isagutse ku mata y'umwana. Okay. Nibwo ngo n'icyo mwumva musabwa mwebwe nk'abahanzi bari muri urwo Rwanda mwebwe uruhare rwanyu n'uruhe? Uruhare rwacu ni gukora ibintu biri positive bifite ibikino bimariye societe birimo amasomo yigisha abantu. Clapson ndagushimiye ariko kuko ko twabanye muri aya makuru hari ikintu ngiye kugusaba. Twabanyemo kuva ntangiye aya makuru kugeza ku musozo. Ubu ndagira ngo nawe yasoze ushimire abayakurikiye bose nk'uko ubona mbigenza ariko ubikore mu buryo bwawe. Ntabwo byanditse ngo hari igipapuro gusa kugira ngo wifashishe. Rebe kuri iyi kamera. Yego. Arakoze cyane Gloria Mukamabano kwabanye muri aya makuru arambuye ndetse n'incamake ndetse nayo hanze twaganiriye ariko twaganiriye n'umunyarwenya Clapton Kibonge. Reka tuganire ku musozo andi makuru nakagaruka ejo nimugoroba duhurire hano. Murakoze cyane ijoro ryiza. Urakoze cyane. Nari nzi ko bayasoje ubwo rero Imana ibarinde kandi nawe ukomeze waguke ugere kure hashoboka Clapton. Asante sana.